Iherezo, iherezo, iherezo rya byose riraje. Iherezo, iherezo, iherezo rya byose riraje. Iherezo ry'abasinzi n'abasambanyi, iherezo ry'abajura n'abanyabyaha bose, ngo biturwe ibihwanye n'ibibi bakoze. Abakiranutsi bo bagiye guhembwa ibikwiranye n'imirimo myiza bakoze. Nabonye ubwenge buruta ubundi. Burya kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ni koko abatabizi bicwa no kutabimenya. None se ninde wambwira aho iki gihe kigeze? Iyo nitegereje iki gihe turimo, nsanga twegereje iherezo ry'isi. Ariko wowe aho gutekereza iyo ugana, urushijeho kubabaza Imana yakurinze. Iyo nitegereje iki gihe turimo, nsanga twegereje iherezo ry'isi. Ariko wowe aho gutekereza iyo ugana, urushijeho kubabaza Imana yakurinze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Turakagana amakuba bigose isi, intambara, ibyorezo n'ibindi byavuzwe. Ibyo byose urabibona n'amaso yawe, ariko nta n'ubu nturakamenya aho ugeze. Turakagana amakuba bigose isi, intambara, ibyorezo n'ibindi byavuzwe. Ibyo byose urabibona n'amaso yawe, ariko nta n'ubu nturakamenya aho ugeze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Dore Imana yarakurinze ibyago byahise, si uko warutaga benshi bamaze gupfa, ariko kwita ku mbabazi z'Umukiza urushijeho kwirengagiza ibyo yakoze. Dore Dore Imana yarakurinze ibyago byahise, si uko warotaga benshi bamaze gupfa, ariko kwita ku mbabazi z'uwo Mukiza urushijeho kwirengagiza ibyo yakoze. Dore ibya mbere byarahise, ariko ibindi biraje, kandi bije byo birusha ibya mbere kuba bibi. None se kuhemukira iyo Mana yakurinze, iyo bikomeye kubisha, uzatakira nde? Dore ibya mbere byarahise, ariko ibindi biraje, kandi bije byo birusha ibya mbere kuba bibi. None se kuhemukira iyo Mana yakurinze, iyo bikomeye kubisha, uzatakira nde? Tabara, dutabare, Mana y'urukundo. Satani ageze ku buce itorero ryawe. Ubwenge no kwihangana muri iki gihe, Mana, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Tabara, dutabare, Mana y'urukundo. Satani ageze ku buce itorero ryawe. Ubwenge no kwihangana muri iki gihe, Mana, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Pawulo yavuze. Pawulo yavuze. Pawulo yavuze. Pawulo yavuze. Emwe bantu mwese mukiri hano mu isi, abibwira mwese yuko mujya mu ijuru, ko mbona inzira ari ntoya kandi iruhije, ariko inkaba mbona ugenda uko wishakiye. Emwe bantu mwese mukiri hano mu isi, abibwira mwese yuko mujya mu ijuru, kumbona inzira ari ntoya kandi iruhije, ariko inkaba mbona ugenda uko wishakiye. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina, oya. Ujya mu ijuru tuvuga si amazina. Ujya mu ijuru tuvuga si amadini, oya. Ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Ujya mu ijuru tuvuga si ugukina, oya. Ujya mu ijuru tuvuga si amazina. Ujya mu ijuru tuvuga si amadini, oya. Ujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Bamwe baravuga ngo iwacu ni mu ijuru, abandi bati natwe dufite ibyo byiringiro, nyamara wakwitegereza ukabura imbuto z'ijuru. Bamwe baravuga ngo iwacu ni mu ijuru, abandi bati natwe dufite ibyo byiringiro, nyamara wakwitegereza ukabura imbuto z'ijuru. Kujya mu ijuru tuvuga si ugukina, kujya mu ijuru tuvuga si amazina, oya. Kujya mu ijuru tuvuga si amadini, oya. Kujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Kujya mu ijuru tuvuga si ugukina, oya. Kujya mu ijuru tuvuga si amazina, oya. Kujya mu ijuru tuvuga si amadini, kujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Nubwo ubyirengagiza ni kenshi wabyigishijwe, uburirwa buri munsi ariko ntubyitayeho, nyamara ukagenda uvuga ko waremewe kujya mu ijuru. Nubwo ubyirengagiza ni kenshi wabyigishijwe, uburirwa buri munsi ariko ntubyitayeho, nyamara ukagenda uvuga ko waremewe kujya mu ijuru. Kujya mu ijuru tuvuga si ugukina, kujya mu ijuru tuvuga si amazina, kujya mu ijuru tuvuga si amadini, oya. Kujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Kujya mu ijuru tuvuga si ugukina, oya. Kujya mu ijuru tuvuga si amazina, kujya mu ijuru tuvuga si amadini, oya. Kujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Reka ubwo burozi bwawe, ubusinzi n'ubujura, reka ubusambanyi bwawe, ishyari n'urugomo, ibindi uzi neza nawe wirengagiza, maze ubone kuvuga ko waremewe kujya mu ijuru. Reka ubwo burozi bwawe, ubusinzi n'ubujura, reka ubusambanyi bwawe, ishyari n'urugomo, ibindi uzi neza nawe wirengagiza, maze ubone kuvuga ko waremewe kujya mu ijuru. Kujya mu ijuru tuvuga si ugukina, oya. Kujya mu ijuru tuvuga si amazina, kujya mu ijuru tuvuga si amadini, oya. Kujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Kujya mu ijuru tuvuga si ugukina, oya. Kujya mu ijuru tuvuga si amazina, kujya mu ijuru tuvuga si amadini, oya. Kujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Kujya mu ijuru tuvuga si ugukina, oya. Kujya mu ijuru tuvuga si amazina, kujya mu ijuru tuvuga si amadini, oya. Kujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Kujya mu ijuru tuvuga ni ukwihana ibyaha byawe. Bavandimwe bene data, ibi bihe birakomeye, ndabona iminsi ya nyuma irimo kwigaragaza, ariko ubu nkabona ntacyo bikubwiye, kandi umwami Yesu agiye kugaruka. Biteguye iki? Biteguye iki? Ugusanganira umwami cyangwa ni ukurimbuka. Ugusanganira umwami cyangwa ni ukurimbuka. Kumbona bakugira inama ubahindura abasazi, bagahinduka abanzi bawe kandi bagukunda, ukagenda uvuga ko batakurusha ubwenge. Ese ubwo bwenge bwawe bushingiye he? Ko kubaha Imana ariho ubwenge bushingiye. Biteguye iki? Biteguye iki? Biteguye iki, mugenza wose uko uzabona ishyano? Njya nibuka igihe Nowa yibarizaga inkuge, hari abari bafite ubwenge nyamara ntibwakoze, bari bafite amaso ariko ntibabone, bari bafite amatwi ariko banze kumva. Nyamara igihe cyarageze umwuzure uratera, nibwo bahise bibuka ko ibyavuzwe bisuye, birukiye ku nkuge basanga yarakinzwe, bagerageje gukomanga ariko bibi by'ubusa, kuko Nowa nawe siwe wari warukinze. Washatse Uwiteka bigishoboka, ubwo azagaruka bizaba bikomeye. Washatse Uwiteka bigishoboka, ubwo azagaruka bizaba birangiye. Abari bizeye kandi bemeye kuzakizwa n'iyo nkuge mu gihe umwuzure wagombaga gutera, baje gutegereza bararambirwa. Kurambirwa kwabo kubaviramo gutungurwa mu gihe basaga n'abibagiwe ibizaba. Kurambirwa kwabo kubaviramo kurimbuka. Kurambirwa kwabo kubaviramo kurimbuka. Aho none nawe niba mumaze kurambirwa, wibuke ko Nowa yakoze inkuge imyaka irenga 100, maze nawe urebe igihe umaze mugakiza. Rebe ko wari ukwiye gusubira inyuma, ubwo shishikara usenge usaba imbaraga, kandi uzazihabwa nta gushidikanya. Shishikara usenge usaba imbaraga, kandi uzazihabwa nta gushidikanya. Ariko se wowe muntu uri hanze, hora wumva ubutumwa bwiza ukanguka intangiro, utegereje kubabazwa babariza iki? Ko wahawe amatwi n'amaso ngo wumve kandi urebe, nyuma y'ibyo ugahabwa ubwenge bwo gutekereza. Tekereza iki mugenzi ku bugingo bwawe? Washatse Uwiteka bigishoboka, ubwo azagaruka bizaba birangiye. Washatse Uwiteka bigishoboka, ubwo azagaruka bizaba bikomeye. Turagushima Mwami Mana twese abubakiye, ngo tutagwa mu byago byinshi n'akaga kari imbere, umwanzi Satani nawe utajyarambirwa kugerageza kudushukisha byinshi by'iyi si, ariko kubw'imbaraga twahawe no kwizera, sinshidikanya nta dufite uruhare, sinshidikanya nta dufite uruhare, ahubwo dushishikare dusenye dusaba imbaraga, kandi tuzazihabwa nta gushidikanya. Dushishikare dusenge dusaba imbaraga, kandi tuzazihabwa nta gushidikanya. Abasore mushishikare musenge dusaba imbaraga, kandi muzazihabwa nta gushidikanya. Abakobwa mushishikare musenge musaba imbaraga, kandi muzazihabwa nta gushidikanya. Ababyeyi mushishikare musenge musaba imbaraga, kandi Muzazihabwa nta gushidikanya. Shishikare dusenge, dusabe imbaraga, kandi tuzazihabwa nta gushidikanya, kandi tuzazihabwa nta gushidikanya. Naho nidutubira gato, y'umwanzi aradutwara. Reka nongere ntashya abakunzi b'umusara, abo twakundanye kuva kera cyane, duhujwe n'amaraso ya Kirisito. Burya ndabakunda kandi nkabakumbura, ubwo tukiri mu isi bitatworohe guhura twese ngo duhoberane, maze dushira n'urukumbuzi. Nyamara dufite umunsi twateguriwe, Umwami Yesu wadukoye igici, niho tuzishima tunezererwe, tuzaba n'ubudatandukana nshuti, niho tuzashira n'urukumbuzi. Mbonye akanya rero, reka mbahe intashyo, gira ntumubiri n'ubugingo bwanjye birarindwe, ntibikabeho umugayo muri iyi minsi y'umwijima mubi, birarindwe, ntibikabeho umugayo muri iyi minsi y'akarindagiza nshuti, birarindwe, ntibikabeho umugayo. Kandi bene data, mwibuka umuhamagaro, dore bamwe muri mwe babonye ishitamba, bata umwambaro mwiza bambitswe, ko nabo bashaka ibigezweho. Mugenzi wanjye, wirinde iby'iki gihe, umwanzi ntagutwara ikamba ryawe. Turakugenda amanywa nijoro, turakugenda amanywa nijoro. Dore wa mwanzi umwe twita ni Kirisito, afite amayeri atagira ingano ye, kandi yamaze ubugingo bwa bamwe badashishoza ngo bibuke impanuro. Mugenzi wanjye, wirinde icyubahiro, aho ni umutego we wa mbere ushinze ibirindiro. Reka mu butunzi ho ahamariye imbaga y'abadashishoza ngo bibuke impanuro, ariko wowe umaramaje mu rugendo, rinda umutima wawe kurusha byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo bikomoka, kandi wegere Imana cyane kugira ngo iguhishurire amabanga. Yewe, ndabinginga rwose ngo mwirinde cyane, dore bamwe muri mwe mugiye gutaha, nyamara kubyemera birabagoye. Nyiramahirwe yabona irya karibanda, kuko iby'imbere aha ni njyana bugingo, iby'intwara n'intwari zo zirambutse. Munyagisenyi, Ruhengeri, Munyabyumba, Kibungo, Umutara na Gitarama, udutangayuza dutangira intashyo. Munyabutare, Gikongoro, Munyajyangu, Kibuye, Kigali ngari, Kigali ville, udutangayuza dutangira intashyo, udutangayuza dutangira intashyo, udutangayuza dutangira intashyo. Mbega urukundo Imana yakunze abantu, irugira akagiro! Yemwe bakundwa, watumye itanga umwana wayo Yesu Kristo, kugira ngo agushake wowe wazimiye. Mbega urukundo Imana yakunze abantu, ntirugira akagero! Yemwe bakundwa, watumye itanga umwana wayo Yesu Kristo, kugira ngo agushake wowe wazimiye. Arahamagara, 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 atabarushye mwese n'abaremiriwe, nimwigire hino musange mbaruhure. Arahamagara Umwami Yesu, arahamagara, ni wowe ashaka wakuruhure. Atabarushye mwese n'abaremerewe, nimwigire hino musange mbaruhure. Yitanze ku musaraba, ikurwa agashinyaguro, kubw'urukundo yagukunze ngo ubone ubugingo. Ariko n'uburacyashukwa n'ibyo mu isi, kandi mugenzi wanjye ari iby'igihe gito. Yitanze ku musaraba, icurwa agashinyaguro, kubw'urukundo yagukunze ngo ubone ubugingo. Ariko n'uburacyashukwa n'ibyo mu isi, kandi mugenzi wanjye ari iby'igihe gito. Arahamagara, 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 atabarushye mwese n'abaremerewe, nimwigire hino musange mbaruhure. Arahamagara Umwami Yesu, arahamagara iminsi yose, arahamagara wakuruhure. Atabarushye mwese n'abaremerewe, nimwigire hino musange mbaruhure. Urabeshya ukibukirirwa, usinda ugasambana, ukihesha amahoro muri ibyo ukanezerwa, bakakubwira kwihana ibyo ntubyiteho, nyamara ingaruka zabyo zikuri hafi. Urabeshya ukibukirirwa, usinda ugasambana, ukihesha amahoro muri ibyo ukanezerwa, bakakubwira kwihana ibyo ntubyiteho, nyamara ingaruka zabyo zikuri hafi. Mugenzi urarushye, nyamara urarushye, mugenzi urarushye, nyamara urarushye, mugenzi urarushye, nyamara urarushye. Kandi hanyuma y'ibyo uzajyanwa mu muriro, ariko Umwami w'amahoro ateze amaboko kugira ngo agucungure ubone ubugingo. Arahamagara, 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 atabarushye mwese n'abaremerewe, nimwigire hino musange mbaruhure. Arahamagara Umwami Yesu, arahamagara iminsi yose. Arahamagara, ni wowe ashaka wakuruhure. Tabarushye mwese n'abaremerewe, imwigire hino musange mbaruhure. Imwigire hino musange mbaruhure. Imwigire hino musange mbaruhure. Imwigire hino mbaruhure. Nimuze murebe iwacu urukundo rurakeba, ebe iwacu urukundo rurakeba, rumwe twahawe n'Umukiza, umubyeyi udukunda, runtera kuririmba ntashyire ejuru cyane, ishimwa nyagushimwa kuko wankuye ahakomeye. Nimuze murebe iwacu urukundo rurakeba, muze murebe iwacu urukundo rurakiba, rumwe twahawe n'Umukiza, umubyeyi udukunda, runtera kuririmba ntashyire ejuru cyane, ishimwa nyagushimwa kuko wankuye ahakomeye. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, ngo murusabe namwe maze mwibonera amahoro. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, ngo murusabe namwe maze mwibonera amahoro. Nari narazimiye ntagira ukuntarura, nari narazimiye ntagira ukuntarura, nuko uwo mwama ndebye urukundo ruramusaba, niko kumpamagara nti ngwino ujye mu bandi, numva umunezero ntangira kuririmba, ishimwa nyagushimwa kuko wankuye ahakomeye. Nari narazimiye ntagira ukuntarura, nari narazimiye ntagira ukuntarura, nuko uwo mwama ndebye urukundo ruramusaba, niko kumpamaga nti ngwino ujye mu bandi, ndumva umunezero ntangira kuririmba, ishimwa nyagushimwa wowe wankuye ahakomeye. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, ngo murusabe namwe maze mwibonera amahoro. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, ngo murusabe namwe maze mwibonera amahoro. Najyaga nibaza nk'uko nawe wibaza, najyaga nibaza nk'uko nawe wibaza, ibitekerezo byanjye binyereka ko nta juru, bigatuma nkora ibyo nshatse ngo ibyo nta kibazo, nyamara iherezo ryanjye ari ukurimbuka iyo ntagira uwo mwami wankunze ntamuzi, akampa umunezero atangira kuririmba, ishimwa nyagushimwa wowe wankuye ahakomeye. Najyaga nibaza nk'uko nawe wibaza, najyaga nibaza nk'uko nawe wibaza, ibitekerezo byanjye binyereka ko nta juru, bigatuma nkora ibyo nshatse ngo ibyo nta kibazo, nyamara iherezo ryanjye ari ukurimbuka iyo ntagira uwo mwami wankunze ntamuzi, akampa umunezero atangira kuririmba, ishimwa nyagushimwa wowe wankuye ahakomeye. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze. Dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, umurusabe namwe maze mwibonera amahoro. Dore urwo rukundo urwo Yesu yankunze, dore urwo rukundo nirwo njye mbabwira, umurusabe namwe maze mwibonera amahoro, mwibonera amahoro, mwibonera amahoro, mwibonera amahoro, mwibonera amahoro. Iyi si yacu yari nziza cyane kuva Imana ikiyiduha ngo tuyiyobore, none twamaze kuyihisura itagira iba abantu mu bandi. Mana yaduhaye isi ngo tuyibemo mu mahoro n'umunezero utagira ingano, none abantu mubanda aho kwifurizanya amahoro turifurizanya agahinda n'umubabaro. Oh, abantu mu bandi, abantu mu bandi mu gusebanya, abantu mu bandi mu guhuguzanya no mu kutifurizanya kumererwa neza, abantu mu bandi wagira ngo niyo ntego. Bantu urabyara ntibakwifurize guheka, babona wikiriye bakakwifuriza gukena, abantu mu bandi. Kera abavandimwe barakundanaga bagakorerana neza mu bintu byose, ibibazo byavuka bakabyikemurira, none indani ntiyatumye inshuti iruta umuvandimwe, abantu mu bandi. Bano turapfa amasambu n'ibindi by'isi, aho kujya mu gacaca ngo twiyunge, ubwo ngo bwa hafi bwabaye amacumu n'imihoro, amarozi n'ibindi bitadusiga amahoro, abantu mu bandi, abantu mu bandi twashyize mu gaciro, tukareka kugaya ibyo twahawe n'Imana twibizaga iby'abandi, ahubwo tugaca mu nzira ibereye ikiremwamuntu, abantu mu bandi, abantu mu bandi twashyize mu gaciro, tukareka kugaya ibyo twahawe n'Imana twibizaga iby'abandi, ahubwo tugaca mu nzira ibereye ikiremwamuntu, abantu mu bandi. Abantu mu bandi twashyize mu gaciro, tukareka kugaya ibyo twahawe n'Imana twibizaga iby'abandi, ahubwo tugaca mu nzira ibereye ikiremwamuntu, abantu mu bandi. Bavandimwe bene data nshuti za Yesu, bakuru n'abato twongere tumushime. Kubw'agakiza n'urukundo yaduhereye ubuntu, tumushime kuko ibyo yaduhaye ari iby'igiciro kinini. Tekereza nawe wibaza aho yagukuye, kwari icumbi ry'ibibi byose byo muri iyi si. Ibitekerezo n'umuruho bikugeza ahaga, umutima wawe ukaba kwiyahuza inzoga n'itabi, ariko umutima wawe utemba mbituze namaho. Yesu udashimye uwo mwami wazashima nde? Yagukijije amahane, ishyari, ubwicanyi n'ububandi, ukiza kwifuza byatumaga udasinzira, kuko igihe cyose wahoraga wibaza uti ejo nzamera nte? Iki cyakubuza gushima kandi waramenye iby'ejo? Umutima wawe wari icumbi ry'ubugome, intego ya buri munsi ikaba gushaka uwo wirenza ukoresheje intwaro cyangwa se amarozi, kandi nyuma y'ibyo ukumva ko nta nkurikizi. Nuko mwamara gusanga uruhijwe cyane, niko kuguha agakiza, utangira guhumuka, utangira kumenya ububi bw'ibyo wakoraga, umenya n'ibihano byari bigutegereje, kandi umenya n'ingororano z'abakiranutsi. Niko kwihana maze nawe ukurikira agakiza, none uba uri umugenzi mu bandi ujya mu ijuru. Wari waramaze ibyawe ubipfusha ubusa, umutungo wawe warashiriye mu bapfumu, reka amatungo wuruye yashiriye ku mushyo yabagira uwo mukuzi ukorera Satani. Urashaka kumenya intsinzi bikubuza amahoro, kandi ikibabaje mu rugo ubukene buranuma, kandi aho kubona amahoro karushaho kubona akaga. Ubwo umwami aremera aragusanga, niko kuguhamagara ati ngwino usange, igihe utanga amahoro kuba yashaka, abarushye n'abaremerewe nkabatabara. Wari warabuze amahoro iwawe mu rugo, ntiwari ucyumvikana n'uwo mwashakanye, kuko igihe cyose wasangaga muhura muryana. Rero irari ry'iby'isi rijyana n'agahararo byabibagije urukundo rwanyu rwo mu gihe cya mbere. Mwe yareba undi agasanga ntajya mumariye, nuko mwamara basanga muruhijwe cyane, niko kubaha agakiza ubuntu, abasubiza urukundo rwanyu rwo mu gihe cya mbere, amahoro, ituze n'umunezero bigaruka iwanyu. Yesu udashimye uwo mwami wazashima nde? Ariko se mwene data, ko wagiriwe ubuntu, aho ujya wibuka ba bandi basigaye inyuma, baheze mu isayo bakeneye gusayurwa, aho ujya wibuka mugenzi gupfukama ngo basabire. Yemwe bagenzi, tujye dupfukama tubasabire. Yemwe bagenzi, tujye dupfukama tubasabire, kuko bahishwe byinshi cyane by'ubwami bw'ijuru. Tupfukame tubasabire, tupfukame tubasabire. Intashyo ku bakunzi b'umusaraba. Intashyo ku mugenzi ujya mu ijuru. Tukiri hamwe twarakundanaga, tukaganira, tugasurana. None bakundwa, aho dutandukaniye ntitwashoboye guhura ngo tuganire, turebere hamwe ibyiza cyangwa se ibibi twahuye nabyo nyuma y'ibyo bihe. None rero bakundwa, nshuti z'Imana, yewe nararebye ndatekereza, nsanga atari byiza kurekera iyo ntatahije abagenzi bajya mu ijuru. Nibwo mfashe gitari ndacura n'urukumbuzi rwinshi cyane, ngira nti: "Yemwe bene data namwe bashiki banjye, muraho neza, mugira amahoro. Ntacyo mbahaye, muhore mwiteguye, ibyo mukora byose mukora n'urukundo, bibuka gutaha inshuti z'umusaraba, mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru, kuko Umwami Yesu araza ntazatinda." Abari hirya no hino nimukomere, mukomeze urugendo mwatangiye, nubwo ari rurerure kandi rukomeye, ariko ku iherezo tuzabona Mesiya. Natwe abandi turi aho turashima Imana yo yadukunze ikaduha agakiza, kandi twibukiranya aho ibihe bigeze ngo tutazasigara muri iyi si icyuye igihe. Yemwe bene data namwe bashiki banjye, muraho neza, mugira amahoro. Ntacyo mbahaye, muhore mwiteguye, ibyo mukora byose mukora n'urukundo, mwibuka gutaha inshuti z'umusaraba, mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru, kuko Umwami Yesu araza ntazatinda. Ngaho rero bakundwa, mugira amahoro. Imana yasezeranije abayikorera, kandi musaba ubwenge muri iki gihe amayoberane yihereza atatubuza ubugingo. Nuko rero bakundwa, muhana amahoro, kimwe no guhimbaza bikore muri mwe, murangize intego mwiyemeje, kandi murangwa iteka n'ikinyabupfura. Tanga urugero rwiza muri bagenzi banyu batagize amahirwe yo kugera aho mugeze. Kandi tumenye ko kuri iyi si ducumbitse, turi abagenzi twigendera. Kumaranira iby'isi ntacyo bimaze, icyangombwa mu buzima ni ugukorera Imana. Yemwe bene data namwe bashiki banjye, muraho neza, mugira amahoro. Ntacyo mbahaye, muhore mwiteguye, ibyo mukora byose mukora n'urukundo, mwibuka gutashya inshuti z'umusaraba, mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru, kuko Umwami Yesu araza ntazatinda. Yemwe bene data namwe bashiki banjye, muraho neza, mugira amahoro. Ntacyo mbahaye, muhore mwiteguye, ibyo mukora byose mukora n'urukundo, mwibuka gutashya inshuti z'umusaraba, mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru, kuko Umwami Yesu araza ntazatinda. Kuko Umwami Yesu araza ntazatinda. Kuko Umwami. Araza ntazatinda.